Muraho nitwa Nathalie Dusine nkora muri Bank of Kigali twaje hano muri Sweden Stockholm kugira ngo twifatanye n'abanyarwanda tubakangurira kugira amakonte muri Beka gukora investment mu Rwanda icyo tugamije no kugira ngo umunyarwanda aho yabari hose yabari Sweden cyangwa mu bindi mu kindi gihugu aba yabona service muri bank nkaho yabari Kigali turagira ngo hatagira umuntu numwe wakumva ko yahejwe mugire opportunities nk'iz'abanyarwanda baba mu Rwanda bafite ubamwe bwabasha kubona amakonte gufungura amakonte ubamwe bwabasha gusaba inguzanyo gukora investment zitandukanye gukugira savings kubifuza kugira amazu kaba mwahabwa loans kuri rates nziza akamaro rero kukugira konte ya diaspora hakaba harimo kugira konte nta kiguzi no kuvuga ngo ukwezi nta mafaranga banke ya Kigali ibakata iyo mufite konte ya diaspora iyo konte iba advantage nyinshi harimo gukora savings kugira investment kuba mwakora transfers ava hanze y'igihugu ajya kuri konte zanyu za diaspora nta fees ziriho bivuga ko ari ubuntu umuntu uri hanze wese ashobora gukora transfer wire transfer ava kuri konte ye ajya kuri konte ya diaspora nta fees bivuga yuko iyo mwohereje aza uko mwayohereje nta kintu banki bakuyeho icyo kintu ni ikintu twashizeho banki yashizeho biturutse kuri feedback ko ibintu byinshi avantage akamaro tubaha kenshi biva kuri bituruka kuri feedback tubona ku bakiriya harimo icyo kintu twakomeje banki yakomeje kugisabwa n'abakiriya bayo baba hanze y'igihugu batubwira yuko bihenze kohereza amafaranga mu Rwanda banki rero ya Kigali kaba yarakuriyeho amafaranga cyangwa amafees afatwa ku bakiriya bohereza amafaranga kuri konti zabo za diaspora uyu munsi bafite amakuru meza yuko ari ubuntu kohereza amafaranga kuri konti Beka ntakikuraho Indi advantage tubaha ku konti ya diaspora ibaha nuko mwashobora kubona inguzanyo aho mwaba muri hose mukoresheje incomes mufite hanze y'igihugu waba ufite akazi akabahembwa kwaba yakoresha izo incomes akazibwira bank ugatubwira nkora ibi mpembwa yangaya nkeneye inguzanyo nkeneye kugura inzu mu Rwanda nkeneye kubaka cyangwa nkeneye kugura isambu ibyo bintu byose birashoboka turabikora mushobora gukoresha incomes zanyu mushobora kwifatanya na n'undi muntu uwo mwashakanye mukaba mwasaba inguzanyo hamwe kugira ngo bibahe ubushobozi bwo kubona credit mwifuza kubona ikindi nuko hari uburyo bwashyizweho na bank biturutse ku byo mwagiye mudusaba abanyarwanda bagiye kuba dusaba abanyarwanda bari hirya no hino ngo gufungura konti mu buryo bworoshye kandi budahenze banki ya Kigali yabushyiriyeho ubwo buryo aribwo buryo bwa online bushobora gufungura konti online aho mwaba muri hose binyuze kuri BK mobile app mujya kuri telefone ukadownloadinga bitewe na telefone mufite ufite iPhone cyangwa Android muradownloadinga iyo application yitwa BK mobile app mugakurikiza steps ukava bafungura konti mugashyiraho imyirondoro yanyu mukaba mwashobora kuba gufungura konti bidasabye ko muzi Kigali aho mwari bose turagira ngo tubabwire tubahe makuru meza yuko bishoboka gufungura konti online ubundi buryo bwashyizweho na Bank of Kigali bwo kuborohereza nuko mushobora kugira investment cyangwa savings mu madolari byo bintu twagiye tubisabwa cyane cyane n'abanyarwanda baba hanze Bank ya Kigali iragira ngo babwire yuko mushobora gufungura accounts mu madolari mukaba mwagira term deposit accounts y'amadolari ikaba yakunguka amafaranga mu madolari turagira ngo dusabe abanyarwanda aho muri bose aho waba uriho hose abatari ino ntabwo bivuze yuko duha services abo muri Sweden gusa twaje kugira ngo dukangurire abo muri Sweden ariko n'umunyarwanda aho ariho hose ashobora kuba yabona izi services binyuze kuri team hari team iri dedicated kuri diaspora tubaha service umunsi ku wundi mushobora kutwandikira turabaha contacts hari email yacu ariyo diasporabanking@bk.rw turabaha na number murabona iyi video turaza kubaha number yacu aho mushobora kutunyuraho mukaba mwaduhamagara mukahabwa amakuru murakoze cyane